azasoze career nimba Kardukuri baramuha amasezerano imyaka 3 ariko sabaye iki ni gute uyima kanta imyaka 4 ine imyaka 4 nimba Kardukuri azomuguza kuri 31 ukamukubita kontra imyaka 3 ni gicafine ubu kanta wa 31 we urayimwimirike nibinga ntibangana kanta kintu gyari nuko unavuze kuri kirisi mutamaranye neza ntabwo ari umuntu isoko na ku isoko ntabwo ari kipe ntabwo ari kipe kandi ni wa kipe ya mutwara yanze imyaka 2 kwa kirisi itatu cyangwa n'indi kipe yayimuhereza no kuri sare irenze wenda ko byo kirisi arimo kumeza muri iyi minsi kuri kanta ni umukinnyi w'ubushobozi buhagije mu kibuga hagati ari muzima ari tayari yaguhereza umusaruro ufatika yaguha umusaruro ufatika kuko na kirisi igihe yabayemo ari muzima nta kibazo afite yayikoreye byinshi kuko success kirisi yagize muri iyi minsi nkuru kantari nkuru kantari nako uruhare rwe ku buryo butaziguye rw'abagarurimo so kuri kirisi rero na proje zayo nshyashya niba na kanta yazamukenera mu minsi iri imbere bamereza kontra y'igihe kirekire nawe kuko urumva kanta kontra zasinya niya kontra yerekeza umuntu mu masezerano kuri kariyeri y'impumera zayo niyo niyo mpamvu ari kwitekereza nyine arashaka konta remereye y'amafaranga menshi kandi igihe kirekire itanga stabilite mu mutwe wo kumva ko atuza ari ahantu hamwe kandi mu nyumvire nk'ubu nka kandeza kuza kuba yibera nko muri Napoli ikaba igiye kumugura ibigiye kumugura imuhini itanu itanu bari kuyimuhera kandeza kuza kuba yibera nko muri Napoli cyangwa muri Atletico Madrid ciritse muca kuri imyaka 33 n'umwe afite ibimugura imubwira turaguha itanu kuko yaba kubaza ko atajya kwitaba telefoni z'abantu benshi bashaka kumubikaho urusyo hari umuntu watekereje ifoto ya Robert Lewandowski ahanganye na Bayern Munich. Umuntu waba arayitekereje. Iyo gize uburyo gisoka muri club wari urimo kandi ugiye muri indi y'urwego nk'urwayo ubuzahora nayo. Ko Robert Lewandowski ntiyari agiye mu Burusiya. I mean muri Amerika cyangwa muri Arabia Saudite. Yari agiye muri club y'urwego nk'urwa Bayern n'ubundi. Bisaba sanswe bahangana. Bizaba zigomba guhura. Ku munsi w'ejo turabona umukino w'ikipe ya Bayern Munich ndetse n'ikipe ya FC Barcelona umunsi wa kabiri. W'imikino ya UEFA Champions League ikiganiro n'itangazamakuru kuri Zavi kirarangiye umutoza w'ikipe FC Barcelona ikintu cya mbere ati rezilita z'umukino wo ku munsi w'ejo ntizizaba igipimo cyangwa se ntizizaba igipimo rezilita zo ku munsi w'ejo ntizizaba igipimo igipimo cya Barcelona iki cya mbere nuko mugomba kumenya ko tugiye hariya tugiye guhangana n'imwe mu makipe akomeye yo ku mugabane w'u Burayi ariko uko umukino uzagenda ntibizaba igipimo wenda cyabwa ngo Barisa iri hasi cyangwa iri hejuru hari umunyamakuru kazi w'umutaliyani itaderati yavuze ati ngewe nzaba ndahangaha kampuni rero ramuka sinzi ntabwo uri ibitego bitatu yari yanzarenda ati mace nirangira Barisa ibonye ibitego bitatu nzashinga izo shinzi nanarigendeshe kabaye itari match ku munsi w'ejo irakomeye nzashinga umutwe ngendeze ndigendeshe ahangaha muri stade umukino wo ku munsi w'ejo urakomeye cyane none se Thomas Murara hari Thomas Murara arahari ariko Thomas Murara ararakaye urazifite n'inzira ararakaye muri Bayern arimo ikibazo muri Munich arimo ikibazo afite icyo kibazo umuvandimwe wanjye Thomas inshuti yanjye magara batangiye kwijujutira umutoza Julian Nagelsmann batangiye kwijujutira umutoza ku buryo ngo hari agakundi k'abakinnyi batatu b'abasiniya iyo bavuze abakinnyi batatu b'abasiniya ngiye Thomas Murara ndamukeka neza ubundi siwe na Nuweri narundi bafite ikibazo ku mikinishirize y'umutoza wabo bakina batatu b'abasiniya taktika zabo nyuma y'uko banganyije n'ikipe ya VfB Stuttgart ku munsi w'ejo ibagomboye ibitego biri kuri bibiri ni umukino wa gatatu banganyije muri iyi sezo ibi ntabwo bize bo muri Bayern yarabagomboye igitego cya penaliti cyatumye niyo Bayern niba ubu wicaye ku mwanya wa mbere ariko ni imeze nka ariko wabonye Twitter yawe nka Yanzovu wabonye Twitter yawe ni bwo bwa mbere mu mateka kuva ibayo iniyo beri iyo ubu ni rutare rwa champion iyo nishake ni champion izakomeza kugeza imyaka 300 n'aba mbere ibindi ntibashaka kubyumva iniyo bishimye abantu bose watamba ugasanga banditse iniyo beri fani yo beri natubonye ko turayoboye urutonde rwa champion aba bakinnyi rero muri Bayern Munich baravuga ko rwose uburyo bw'imikinishirize ikindi kintu bamushinja ni uko muri iyi weekend hari abakinnyi batatu b'abasiniya bayo n'umuzamu Emmanuel Nouweri batagaragaye ku mukino umutoza atavuze impamvu n'imwe wiye riga na Sadio Mane nabanje hanze nanjye ariko Nouweri si wafashe Nouweri niwe wafashe niwe wari uri mu izamu niwe wari uri mu izamu nakubiswe na penaliti mbona ari ijojota Nouweri niwe wari mu izamu ni bande batagaragaye kuri Sadio Mane ntabwo yakinnye match hari abakinnyi batatu batagaragaye kuri uyu mukino iyo mace narayirebye bavuga bati ntabwo byari bikwiye wagombaga kubanza gusobanura
Oya niba batishimye ngo so gutegura neza na match bagiye guhura kandi na mashipe bagiye guhura muri iyi minsi bona ko afite amakano ko kuba hari byinshi bashobora kuba mwe bahanganira gusa na mashipe bagiye guhura ikipe FC Barcelona isa nka yabaye insina ngufi muri iyi minsi imbere ikipe ya Bayern Munich akemeze neza byihura oya nyine ubwo ndara baheruka muri iyi minsi currently urubyo batangiye kuzamura urwego ariko umukino uka kubahuza ikipe ya Bayern Munich yagiye bitwaraho neza cyane ugasaba Barcelona hasi ariko urumva no umwuka wagiye guteguramo umukino ubundi kuba ujyanye umuntu nka Thomas Müller muri uyu mukino ubundi usanzwe ugira uburyo aya makipe muri Espagne azikuyamenasa azikuhangana nayo ukagenda ta mantoroma tari tayari ubusanga hari kintu utakaje cyane cyane mu mikino ya Barcelona basanze mu mwuka utari mwiza icyo kintu cyaba imbogamizi kuri uyu mukino ko Barcelona nayo turavuga baheruka bayitsinda kuri ariko ni Barca nyuma y'icyo gihe hari imavugurura menshi yabayemo oya ariko match Stuttgart ngiye nabonye umutoza tavuga ariko burya Bayern Munich ibyakora byose ntigitegura Thomas Müller nk'umwataka iki ni nk'umwataka Ron striker wenyine agati uzu mwatoka bakusi gitego be uragwiruka rwabaga muri rene rwirabarurerure rwigize guhaga kugize kwataka Chelsea rwo nyine twari kirekire kijyaga tuza gikirabura cyapfa cyatatse Bayern none birangira ahinduye azana Joshua Kimmich amuzana kuri kabiri kandi yatangiye amukinisha kabiri Kimmich yarahangayitse kuri kabiri ariko yaramaze kubona wa musore Marzoui akora indi remplacement ashyira Kimmich ku ruhande rw'iburyo yarangaye baruwasane bari babanje hanze baruwasane ba Sadio Mane bari hanze Chabain yakinaga pe genera yo nabwo ntagari Bayern nabo se nokwitegura Barcelona yari hasi rwose n'ikimenyimenye kipe yivuye inyuma y'igombora irata n'igitego cya gatatu ku munota wa nyuma yari bakubise umutwe w'igitego Zavati ugeranyije n'amezi ashize ubu ngubu ibitekerezo byacu byarahindutse tugomba kujyana hari ibyiyumviro byo gutsinda kandi tukagoma ku muco wacu wo kubima umupira none tekinike tukawutera oya Barca ariko zava Messi afite ikipe nziza muri Messi zava afite n'ubushobozi bwo kubyona ibyo kubyona ntiyabikora bamubaje bati surumva Lewandowski ibintu bizamworohera hari ati niba ari umukinnyi utuje ne Lewandowski kandi ni umwe mu bayoboye bagenzi ba Lewandowski ni umukinnyi mukuru Lewandowski umukinnyi mukuru ikindi cya kabiri Lewandowski muri Barcelona yatangiye neza transfer rero mugure banateza ko kuzasubira hasi bute niko transfer yagora yari mukuru mu mutwe biragaragara ariko mantaruma ni mukuru cyane kabisa mu mutwe urabona araryoshye ameze neza group ikindi cya kabiri beri cyamworoye cyambere zavi group yagiye kugomba kurikira Lewandowski cyane urubyo kiramukoreye gikiza yabwiye group ya Barcelona ko iyobowe na Robert Lewandowski ibyo bintu guhera kuri Ter Stegen arabimwizamo uwabanza mu kibuga wese arabizi nukuvuga ngo kwa kundi babagaho bagendera kuri Lionel Messi icyo kidiro bati umutoza arakibabwiye bagomba kugendera kuri Robert Lewandowski nta kindi ubona transfer ibanze mibizi yuko igiye itwawe n'umugabo twa Robert Lewandowski ibyo bintu rero kuri Robert byabaye motivation ikomeye kuri we niba bari kwitwara neza kumva ko ari ahantu kandi icyo cya kabiri ntabwo umutoza yisemo nabi gufata icyo cyemezo ni umukinnyi mwiza umukinnyi mukuru ufite experience urusha abandi uyu niwe mukinnyi ufite ibitego byinshi mu Burayi imyaka icumi ishize kandi abantu barebye umukino bakinagamo na Cardiz ni umukinnyi noneho nawe witeguye kuba yafasha bagenzi ko kubona ibitego of course iyo iriyo umupira hayatufate iyo group iri guserva nawe urayikorera kuko umukinnyi utewe utanga assist haha nizo bigaragara ko yakutsinda igitego umupira hayatufate byerekanye ko ari umukinnyi wishimiye bagenzi be kuba banye hariya ibyo mukora ko nayo yabishyura iyi group irayoboye cyane pe urako ibitekerezo bya Barca byose byagiye bimwe biratumira kuri uyu mugabo Robert Lewandowski kandi imbere bikagenda neza bagize match nziza kuri match ya Cadiz ikibera abagoye kuva yazamuka ari ubwa mbere bayitsinze Cadiz yabagoraga kari agakipe kagora Barcelona ariko yagakubise bine igasanze hariya igasaka ikavugiriza ibijugujugu amakondera irakubita ubundi ngo iyo uriya mufana atagira ikibazo ngo byashobora kuba byarenga muzamu Cadiz abereyemo intwara ariko sama Cadiz yakoze ikibuga yari yamashoti ariki uyu yaratabaye umuzamu Cadiz none atabera amufana yewe uramufana ariko n'umukino witwaye neza nyine nuko yiteguye bine byagiyemo nta kintu wabona ukabwa wowe witwaye neza gute ariwe yagaragaho na yabazwe ibitego bine Barca bimeze neza kuramu kandi iriya match Robert Lewandowski n'abanje hanze mutoze namutangije hanze kugira ngo ategure Bayern yarateguye yarataniye Memphis Depay ibitego byabonetse bikererewe Cadiz abanje n'uko bagomba Zavire ati ku munsi wejo muzabona ikipe nzahitamo nzagendera kuba ari tayari kurenza abandi
ikipe nzahitamo icyo nabashije kubona icyo nabashije kubona ni kimwe wa mungu akena kuri numero kabiri yitwa nde Roberto Berini yakire Berini biremera akora inde wundi wari waraje jiri kundi naje muri axi naje mu bintu kitire ni Berini Berini umukino akinye kuri Cadiz Berini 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 ni Cadiz Berini ari tayari Cadiz si bigenda none gitangaje Tampere numero kabiri Cadiz bigenda Tampere ese ubwambere bayitsinze Tampere numero kabiri ta Arugeze ubwambere bayitsinze Tampere numero kabiri ta Nabo zamukiye kwageramo none arishimye arishimye arabwo bivugisa mu rago zamwongera amasezerano ngo bikere bize bazawumuha umwe se kerekana ahindura gahunda byinyo mugukina ko nabonye umukinyi witwa noza yagarutse mu kizere inde witwa inyeshyamba yo mu Burundi Franky Deyong Franky Deyong si igitego yigeze ava mu kizere Frank nacyo ni kimwe cy'umuhanga bazaba hagize ava mu kizere Franky Deyong abantu batangiye kuvuga atari ku bashobora ko yaraganiye na president muri office ati kadusaza abantu bane ko nyine hano bavuga giye mahugiraho kandi korera akazi ifite cyo cyo ameze neza yigeze agira ikibazo se araryoshye bya bintu urabona we yabwiye ikintu kimwe buriya nyi nzaguma hano umugabo agumye ku cyemezo ukabona ntafite na gahunda yo kugitsimbukaho abari cyo yarababwiye ati jewe nzaguma hano hafi no kumushyira mu izamu ati nzaguma hano Murax ajya uwo Murax Central ati je nzahaguma iminota itatu nzayihanganira umwe n'igice ati nta kibazo boss ni kwishyushya ngo umukinnyi nk'uyu uze wapfa gutereka hanze ukubonye De Jong ari hejuru pe yasize igitekerezo aragisembuye iki celebration utishimye utayishobora nago imitsi yare gutishimye nago bishoboka imitsi kugira ngo irebe ugomba kuba celebration ni message yine ni mesara ati ibyo mwavugaga nzahaba si celebration z'abantu mu nkunde mu nyange ndenda hari ngiye ntago abanze kambabaye ibyo uri mu petarishi imyameze Neymar yabwiye fana Barcelona ejo wa president mwakuje ati kuzi muzambuwinga mwabitse ko kunyera ubwo usigaje muzasarara umunona niyo mukiri ukomerwa mashya ahubwo witwa Mbappe de Sporting Director bamukubita ubwo narebana buzira wita Neymar ati muzambuwinga se muzabivamo nge ndahari ako sige nkunda Neymar nge Neymar nakoko Neymar yawe komeje uriye sige nkunda ari kuzuko Neymar aramutse komeje gukora ibintu byo kuvuga ibyo bise Bruno zuko mwa gutaye yatanira yawe uca abana da none jo jabati yatondetse abakinyi bose ati se wowe Neymar azumupira ni gwe kano kanyemeje yeba ati Cristiano Ronaldo genius Lionel Messi genius Luis Suarez genius Harry Kane intelligent ainde undi yavuzera yavuze na Pedri ati Iniestek ati uno muni yesta kaniesta kameze ko avuga musore twa uyu mpungu wa wo mu Budage kwa wo mu mwongereza mu Budage musiala wo muri Dortmund Bellingham Jude Bellingham era ati very talented quality undi muni yavuze ati ni classic sino ni mujanje batsati Neymar ati Neymar azumupira Neymar ne wani sigeye mukuru ariko munsi abata ba defense babo nakuze ati rero natinya umunyenye twa Rudiga aturetse ko abataka bose batinya Rudiga umunya Sierra Leone yibura ngo abataka baramutinya atabataka bose bareba nabe atabataka bose batinya Rudiga kuko ati numuntu kugira ngo umucenge wa mwarebanye bitera ubwoba kora ubura tretse ubwana maze basa ati Varane Varane twabanye twakinye igihe kinyenge twa facinganya ati Varane afite karite nziza mu defense ni mwiza wihuta urite kiri kuzo no gukina batse ati Van Dijk so ana gukora mu pilota zikwa utwaye nta muntu diri bra Van Dijk ati byarananiye nge narabigerageje twarahuye kandi nuza bitu defense batatu abaye batatu defense batatu dinye nako nemera ko bameze neza Van Dijk udigo ngara tinyitse buri icyo yamaswa muni oya ariko yavuze ngo nagari wenyine abaga ngo batakabisha batinya Rudiga hehe Neymar yabivuze rafite groupe ya Sataboromo akabiganira atabatakabisha batinya Rudiga tino no kugira ngo mu facingane gutyo muri ebano ubu ufite ubwo biragaragara ko ruzaza reba ruseke ba Neymar akumutinya kwivunikira rero Rudiga zari baruseke abana reba nabariko muri C&V Smart Cash iyi mvura iguye bariko